Nutayikora. Mbanze nishyushye. Nanjye nutayikora. Urabona iyo umuntu ahaze mu kanya, reka imena nari mfite, ariko urumva rero abana ndumva ndimo neza kabisa. Urabona ukuntu ariko ndi umuntu uri souple. Wabibonye wowe? Nzara. Sha. Wabibonye wowe? Wabibonye? Oya. Ndabirya. Ntabwo nabuze amafaranga. Arimo arabirya. Nta kuntu naba mbuze amafaranga ngo mbure n'ibiryo. Reka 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 reka. Ay. Mwite ko ndabuje wuhanyara. Ngeze hariya hirya numva hoya binyanze mu mutwe, kandi nari nsize utetse. Ko ndabuje nk'umuntu ubonye aya mafaranga se urayabonye byibura? Oya, nibutse inza erega burya n'inzara ifatiye mu nzira, iby'amafaranga byaje kwanga. Nibuka yuko agatoki gahiye, ndavuga ni hoya ngomba kurya agatoki. Ngufashe se nguyeho? Yewe, wabigize neza. Ntakicara kuri kano gatebe nanjye nicara hano nicariye. Wagira ngo runabizi nashyizemo amafurushi, nanjye gushyiramo amafurushi abiri. Imanuke neza rwose. Yesu we. Oya, ko ndabushaka kukikurura se ushaka kukitwara. Rihera aho ngaho nanjye ndira aha ngaha. Sibyo, ubu ni njyewe n'ubuze. Nese nzara. Yes. Ese ko watetse isafuriya yuzuye? Oya, no kuva wapi? Aba ari imibare, none se nimugoroba narya iki? Nzara. Natetse ibiro 2. Nzara. Urakuvuga ngo urafata iyi furusheti. Nanjye mfata ubu ngubu ninjye ameza ni kano kaboko. Nzaramba rero. Sha twarabamenye. Iyo ntateretse ku meza ntabwo numva bimanuka. Ahaha. Ubwo rero ntabwo ushonje. N'ubundi ugaburira umwijusi bararwana. Nzara zana turye. Nare iyo wibeshya ze ngo ucuze umunyu. Ibi biryo biryoshye butunda wowe. Ibiryo byatetswe n'umugabo wowe. Umva agatunguru, urumva umunyu, urumva n'agapiripiri wowe. Biraryoshye kabisa. Nzaramba ko abantu banini mu Ubwo nta n'umuntu ugenda njyamo ibiryo byanjye. Mpamvu mbibona nuko njya nza kuri botike hari ukagira akantu umwe. Ubu ntabwo naguha ibiryo byanjye. Kuko aba ari imibare. Ese nzara. Ko nguha akantu, ubu nanjye icyo nyitoye ni ukumfatira. Kurya umfasha. Oya, have ni imibare. Noze niba nari mfite amafaranga akaba nta yandi nsigaranye. Nzaramba kutetse. Nta n'ibindi nibwongereho. Kugira ngo wemere. Ni ukuvuga ngo ni imibare nibyo ndi burya nimugoroba. Urumva ururyoshye? Nzaramba kuva na kera erega waratekaga. Erega ntabwo wangana kurya utariye. Reba inda, reba agatuza, reba iki n'iki. Inda waje kuyikura he? Iyi nda rero yaje 2021. Kabisa rwose yaje 2021, nibwo nayizanye, nibwo nabyibushye. Naryaga inkoko icyo gihe n'isamaki. Ndagenda ndabyimba. Shiduka mbaye gutyo, ubu umugore yarigendeye kubera kubyibuha, nta kintu namumarira. Uri niyo mpamvu rero nsigaye nihengekera kurya resitora byarananiye. Ariko urumva ibiryo byibura umuntu aba yatetse ko biba biryoshye. Nzaramba rero. Ewana, igikombe ndakiguhaye. Cyo guteka? Urumva biryoshye nk'iki? Ni butunda. Ni butunda. Butunda. Bana kabisa wabimenye. Wabimenye kabisa. Ayaya. Wangenze guteka. Ariko burya inzara ni mbi. Sha uzi ko ntabyo uzi wowe, inzara irakatsindwa n'Uwiteka. Uzi ko inzara ituma umugabo yifuza. Pe. Gusa wari wivomba ujya kure. Urabitwaye se? Nzara. Imana nzara. Basi reka ngusigire ntacyo. Watetse igisafuri? Nanjye ahasigaye ndashyiramo amazi. Kandi muramwongere. Ndabazi ndazanyu. Hayiwe! Bibanze bigere no mu nda naninanure. Burya kurya ugahita uryama ntabwo ari byiza. Urabanza ukenura bikagera mu nda. Ayiwe! Urabona ko ndi umusiporutifu wowe? Urabona ko ndi umusiporutifu? Wamaze kurya none ndumva ndujuye buyaza. Ntabwo na pompaje. Nakora pompaje. Oya se. Aba. Gira turebe. Nkubita dutanu urebe se. Uri sérieux? Ni ukuvuga ngo ubwo Zara. Nimugoroba ninkata kuri butike nimugoroba, uranga Primus imwe. Gira ndebe. Uranga Primus ko wabigenza ukore. Gira bikore. Mbikore. Abo nta nubwo uri buyinkobe. Banza ugire. Ni ukuvuga ngo undiriye igitoki, uri bukankope nakuri bukampera ubuntu. Ongeraho urushimwe y'ibiryo nkwereka. Ya. Ongeraho urushimwe. Y'ibiryo ni marafuko, uzabaze sha, nta mbeba yurira ingunguru. Ibiryo, ku biryo mba mfite imibare bango. Nimugoroba ninkata urangura iyo Primus, urayingura ninzikora. Kora turebe, kora. Kambanze. Nanjye nutayikora. Kambanze nishyushye. Nanjye nutayikora. Urabona iyo umuntu ahaze mu kanya, reka imena nari mfite, ariko urumva rero bana, ndumva ndimo neza kabisa. Urabona ukuntu ariko ndi umuntu uri souple, wabibonye wowe? Zara. Eh? Sha. Wabibonye wowe? Wabibonye? Wabibonye wowe? Eh? Wabibonye wowe ukuntu umanuka akanazamuka? Nari nzi no gutera imigeri kera cyane rwose, nari nzi no gutera imigeri ku buryo nagiraga gutya nkajya nkubita za mawashi. Wabibonye? Zara. Ariko sha we, ko ndeba urimo kurya nk'imbwa imira ijisho, bimeze bite? Zara. Urabona ukuntu urimo kumira sha? Hanyuriye se. Nose ntagucyurira wabiguze, nanjye n'ubu bimwe uzanyurire. Ariko kuki umuntu ababwira ibintu mukoze mukarakara sha? Abatindi musa n'imuzanye. Umutindi, hari umutindi urabona ugira inda wowe? Kubera ibibazo si inda yaza ngo mutinde. Indwara. Indwara, reba, reba, reba uburwayi buba he, buri hehe? Uburwayi buri he? Uburwayi buri he kuri iyi? Ah. Noneho kugira ngo wemere, njye ngiye kuryama, iyi nda wowe uyikandagire ureke ari ikintu n'imbere y'Imana kabaza yite nk'ubitaho n'akantu rero. Eh? Eh. Wabibonye wowe? Wabibonye? Zara. N'undi munsi. Uragerageza. N'undi munsi njye nta n'umuziro wanjye bagansiga buriya sino kwiruka. Uragerageza. Urumva? Uragerageza. Wambonye wowe? Uragerageza. Yemba mfunzemo no kuri karate nagutera. Reka, reka. Reka, reka, reka. Kera tubyiga. Zara. Yes. Mpagurutse. Nagukanda nkakwica. Wowe se? Nkagira gutya. Wowe ukankubita? Nkagira gutya. Dore abantu bari, nunkubita ndamoka. Zara. Nunkubita ndamoka. Mpaguruke nkwereke. Cyane. Mpaguruke nkwereke. Haguruka, haguruka, cyangwa maze nkwereka gato ibyo nzi, maze nkwerekere. Reka ndebe. Oya. Oya. Hiya, wabibonye wowe? Zara. Cyane ko nakubise n'umugira ngo ubanze ubirebe. Ongeraho hano ibiryo nze nkwereke. Oya, hafi, hafi. Ongera, ongera. Ku kibazo cy'ibiryo. Ongeraho nkwereke. Ongeraho njye nkwereke. Uva nkubwira nk'inshuti yawe. Ongeraho nkwereke. Ubu dufite nk'ibyo duhuriyeho. Ongeraho nkwereke. Nitugera ku kibazo cy'ibiryo unabyumve neza, ntujye kubivugaho, tuganire ibindi. Ibiryo ni imibare. Ahantu turi ni hehe? Ni i Kigali. Naguze ibiro 2 sinajyaho nimugoroba. Zara, urashaka ko nkwereka izo nize kandi uraba wize amatekinike mashya. Ongeraho njye mpage nkwereke noneho. Nta biryo nakongera. Nubabara ujye ku murenge cyangwa aho ngaho, dore iraho riguru RIB na polisi. Zara, nari nje nzi ko ugiye kumara inzara, none cya ni hatari. Aho ni ukuvuga ngo suriye. Oya, ntabwo ndiye, ntabwo ndiye. Usigaje iki? Ntabwo ndiye, nshaka kurya. Genda. Ntabwo ndiye nzara, ntabwo ndiye. Genda ubwo, niba udahaza uzahagera kwa mama wawe cyangwa usubira iwanyu ujye guhinga. Reka niki. Nzara, unyimye amafaranga, unyimye n'ibiryo. Reka ahubwo nibikire.